Ikomeje kubabera ahangaha rero mu karere ka Rubavu, aho urugamba rukomeje kujya imbere ahangaha mu Rwanda, kuko amasasu byose inkuru mbarirano cyangwa se sibiki amasasu ya akaba yageze mu gihugu cyacu. Gusa ikintu kidutangaje, ikintu kibaye mu minota igera ine, hagati y'iminota 2, nk'uko mubibona hariya hejuru ibyo bisasu birimo bivuga, ni amasasu ari guturuka muri Congo bari kurasa mu Rwanda. Gusa ahangaha sinzi système igihugu cyacu gifite, kuko amasasu ari kugera mu kirere agahita azimirizaho. Niba ari iyi système tujya twumva mu bihugu by'i Burayi byateye imbere, aho amasasu aba atemerewe kugwa ku gihugu cy'u Rwanda, ku gihugu cyabo. Naha mu Rwanda nayo rero iyi système kabisa, ndabona iyi système ihari, kuko ibisasu biremereye cyane biri guturuka muri Congo bitaragera ku butaka bw'u Rwanda, kuko ariko batagitinze umusozi wa Rubavu, bigahita bizimira mu kirere. Se ewana, ari nako babwira ngo kabisa twe turi hano mu mujyi, nta sasu riri kutugeraho, sasu byo bari kuba bihagaritswe. Aha ndakomeza yenda mbahabera kabisa. Gusa ukuntu bimeze muri Congo ho, urugamba ruracyakomeje, M23 yaje gufata Goma. Gusa amasasu muri bo mwumva, ese ngo bimeze gute ku rugamba muri Congo? Amakuru ahari, kuko mvuye mu kanya izi saha mu gitondo nabyuka saa 10, byagenze gute? Gufata Goma byagoranye, bimaze kugorana gusa bigeze mu masaha 3, M23 nayo irayifata. M23 saa 9 zuzuye z'uyu munsi nibwo yatashye ko amasaha bahaye FARDC yo kuba bari mu gihugu yo kuba bamaze kurambika imbunda, niho amasaha yari arangiye. So byagenze gute? Hari stade yitwa Unity hariya muri Congo, hariya hamwe no mu Birere, bategetse ko abasirikare bose ba FARDC bemeye kumanika amaboko, yuko bafata bashyira intwaro hasi bakajya muri iyo stade, barangiza bakababaza niba bemeye kujoininga igisirikare. Nuko byagenze rero. Abantu bari kurasana ni bande? Hariya muri Congo habaye imitwe myinshi, ni harimo abazarendo bamwe banze gushyira imbunda hasi, ndetse n'abandi basirikare bamwe na bamwe banze gushyira imbunda hasi, nibo bari gukomeza bahangana. Uyu munota turi kuvugana, abenshi mu basirikare bamwe ba Congo banze gushyira imbunda hasi nibo bari kwerekeza ibisasu mu Rwanda. Gusa système y'u Rwanda ihagarika ibisasu mu kirere iri guhita ibihagarikira mu kirere bitaragera ku butaka bw'u Rwanda. Iyi nkuru ndi kubabwira si inkuru mbarano, kuko ndi ku kibuga neza neza ahangaha. Nk'uko mubibona ahangaha ni mu mujyi wa Gisenyi, ahangaha nkaba mperereye ahangaha kuri Unama. Nk'uko mubibona kabisa, ni amakuru yizewe, nta handi hantu wakora amakuru, kandi abanyamakuru bose bisa ngaho bitazuye. Usanga ngiye gukomeza mbereka ukuntu ibiganiro, ukuntu ku rugamba byifashe, cyangwa se ukuntu byifashe mu rumva urusaku rw'amasasu. Izo ntabwo ari inguba, ni amasasu. Ni amasasu. Gusa Abanyarwanda bo, abashoboye babashije kuva muri uyu mujyi, bazamutse bagiye inyuma y'umusozi wa Rubavu, ndavuga za Mahoko. Abashoboye kujya i Kigali bagiye, bitewe umwe bitewe n'ukuntu bari kumva. Gusa abandi bari kumva kandi ntacyo bibatwaye, twe turacyari hano mu mujyi wa Rubavu, nta kibazo dufite. Gusa ikintu cyatangaje abantu bose, nanjye cyantangaje nk'umunyamakuru, ni ukuntu u Rwanda rufite système ihagarika ibisasu byo mu kirere. Iyi système niyo tuyizi ku Banya-Israel, niyo système Israel ikoresha kugira za Iraq, za Iran, ndetse na biriya bihugu byose bakikije, ziriya ntambara zazo ziba, niyo système Israel yakoresheje kugira ngo ntibabashe kuba babinjira mu kirere. Akaba nayo système rero ihari ahangaha mu Rwanda, nta sasu uri kugera ku butaka bw'u Rwanda, kuko biri kugera mu kirere bigahita biturikiraho. Ako kavido nasize bwa mbere aho ngaho hasi mwakabonye kabisa. Ndakomeza mbabere ahangaha. Aha murabibona abaturage bamwe bahagaze ku mihanda, nta kibazo bafite, kuko nta masasu ari kuhagera, kuko hari bakapuye abashije kumanuka abasirikare b'u Rwanda, bakaba bahagaze hariya mu mupaka neza, bakaba bacunze umutekano. Ibikoresho babimanuye nyine nk'abantu biteguye. Muzi ko hariya hakurya hariho inyeshyamba nyinshi za FDLR zishobora kwinjira, akaba ariyo mpamvu muri kubona hasa nk'akantu kahungabanyemo, kuko nyine ntabwo twakwicara gutyo gusa ngo turebere, kandi n'abanzi bacu bari hariya kuri front line, hariya ku murongo. So ndakomeza mbabera ahangaha amakuru yo ndabahereza ku gihe, dukomezanye. Gusa mbabwize mukuri yuko ibintu byabaye muri iki gitondo byari agahomamunwa hariya muri Congo. Imbunda ziremereye cyane zikomeye, zikomeye cyane, nkuko nabiberetse ku mavideo naberetse mu gitondo. Ewana, ntabwo we don't expect this, ntabwo twakekaga ko ibi ngibi byaba, ntabwo twabikekaga nyine. Urwo ni urusaku rw'amasasu ruri hakurya muri Congo, ni urusaku rw'amasasu ruri hakurya muri Congo. Mwe mukomeze mumurikire ahangaha kuri YouTube yanyu, nsigaye hano mu karere ka Rubavu, ndagenda mbibagezaho byose online, ukuntu ibintu bihagaze ku rugamba. Ikitambo cyose nzajya ngenda mpita nkibabwira. Dukomezanye. Sawa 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 sawa, ntabwo ndabasezera uyu munsi, ntabwo ndabasezera paka kugeza nimugoroba ndi kumwe namwe.